umupasiteri yaganirije ijambo ryiza, numva nyine numva nanone rinsuni nafite igitekerezo cyo kuzaganiriza abakobwa babyaye cyangwa abamama babyaye ingo bikanga. Urabona inote y'amafaranga yafashe inote hano ntayo mfite ngo nyimbere ku kuntu yabigenjeje. Yafashe inote arayizingazinga, amaze kuyizingazinga ayijugunya hasi, amaze kuyijugunya hasi arayikandagira, amaze kuyikandagira ayisukaho amazi, amaze kwisukaho amazi arayireka ijya hariya, araza kuyiterura ayigira gutya arayirambura. N'ubundi guma ari ya note, uri kumva, iguma ari ya note. Nti kandi iyo note ayijyanye ku isoko yagura iki igomba kugura, si byo se? So rero guys, kuba wabyariye mu rugo, kuba washatse urugo bikanga, abo bana ukaba bafite, ntabwo bivuze yuko utaye agaciro. Uzafinyangwa, uzatukwa, uzakandagirwa, uzamenywaho amazi, ariko still uzaba ukiri wa wundi. Ikaze kuri Hirwa ndi Clarisse, amahoro y'Imana nabane namwe ahantu muri hose hatandukanye impande enye z'isi. Imana isirabarinze, twebwira turinze, turashima Imana. So uyu munsi rero ndi hano njyenyine imbere ya kamera, inyuma ya kamera turi kumwe na Hirwa nk'ibisanzwe, ari kumfasha gufata amashusho. So uyu munsi nifuje kuganira na single mothers, aba female cyangwa se abakobwa babyaye mbere y'uko bashinga urugo, cyangwa se n'abadamu baba barashinze urugo bakabyara ariko nyuma bikaza kwanga. Nabo abo ngabo babita aba single mom. Ushobora gushinga urugo ukabyara abana ariko nyuma urugo ntirubashe kuba rwakomeza ngo rubeho, abo nabo ni aba single mom. So ikinteye kwicara hano ngo mbe naganira n'aba single mom niko ari experience nanjye nanyuzemo. So ari kuri testimony natanze ku machannels atandukanye, abantu bakajya bagenda bambaza ibintu byinshi ku byerekeye single mom n'ikintu nababwira. So bituma mfata umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo mbashe kubaganiriza. So ikintu cya mbere mba numva nababwira, ntabwo kuba ugize uwo njye sinjya ngita amahirwe makeya, kuko nta kintu kibaho Imana itakizi, kandi nta kintu kipfa kuza ngo kikwitureho gutyo gusa, ntabwo bishoboka. Buriya ubuzima bwacu tuba twarabuteguriwe, tukabutegurirwa n'Imana yaturemye. So iyo ibintu bitubayeho buriya haba hari impamvu. So guys, niba ugize gutya ukaba ukabona urabyaye, ntabwo bivuze yuko ubuzima burangiye, ntabwo bivuze yuko ko isi kurangireho kubera ko ubyaye. Hoya, ntabwo ari cyo bivuze, kubera ko harimo abakobwa bahura n'ibyo bibazo bakabyite gutyo, nk'uko bamwe babyita bakaba babyara, bamara kubyara ugasanga barihebye, kwiheba kwabo bakumva bataye agaciro, bamara kwiyumvisha yuko bataye agaciro, ubuzima bukaba nk'uwabarangenye, bakishora mu biyobyabwenge, bakishora mu ngeso nyinshi zitandukanye, ugasanga bagize agahinda kuko
nyine icyo kintu cyababayeho cyo kuba barabyaye mbere y'uko bashaka gushinga urugo. Kandi ikindi simba blaming ko bashobora kuba bajya mu ibyo biyobyabwenge cyangwa bakagira ko gahinda kabajyana mu ibyo biyobyabwenge, ahubwo nanone sosiyete yacu tubayemo hari igihe idusunikira kuba twakora ibyo ngibyo mu gihe twahuye n'icyo kibazo. Ati gute ugasanga niba umuntu abyaye aciriweho iteka buriya birarangiye, umukobwa wabyaye biba byagenze gutya. Guys, nje kubabwira no kubahumuriza mbabwira yuko ibyo bintu atari byo, ntago ari byo. First of all, niba ubonye ubyaye ikunde, numara kwikunda wumve yuko uri uw'agaciro. Numara kumva kuri uw'agaciro, bizakurinda kuba wateshwa agaciro n'abandi bajye bakagutesha, ahubwo wowe ubyinyore ubyigize ku ruhande. Wowe agaciro kari muri wowe ubwawe, nowe bwawe bwawe ubanza ukakiha. So kuvuga ngo urabyaye ngo bigenze gutya ngo bigusunikiye kuba wajya ntago ari byiza, kubera ko nyuma y'ibyo ngibyo bindi ubuzima burakomeza, kandi ubukeneye kurera n'uwo mwana, kandi uwo mwana ukeneye kumurera ukamurinda kuba yazagirwaho ingaruka n'ibyo bibazo wahuye nabyo, ibyo bita nyine ibibazo sosiyete yacu. So icyo kintu rero hari umupasteur uyigize kukivuga, n'umupasteur wo muri Tanzania aravuga ye mukobwa ko buri single mom ntago ubuzima buba burangiye. Yatanze urugero rw'inote. Ndabizi ko ushaka kuhura kunyura mu bintu byinshi pe, gucirwa iteka, gucirwa mu maso, kwitwa icyo ntazi, kuvuga ko wananiranye, kwitwa indaya, kandi wenda byanabayeho mu buryo utabigize mu ruhare atari n'ubwo buraya. Ushobora gufatwa ku ngufu bikaba, ariko ibyo wenda si mbivugeho cyane. Ushobora gukundana n'umuntu, cyane cyane ko reka mvuge gutya, iyo abakobwa binjiye mu rukundo, iyo umukobwa yinjiye mu rukundo n'umuhungu, ntago njye uko mbyumva, iyo wamaze kwinjira mu rukundo nyarukundo, ntago ubuzi neza ko uwo muntu ashobora kuguhemukira. Ubu umufata nk'umwizerwa kuri wowe, ubu umufata nk'umuntu udashaka kuguhemukira. Ari byo bintu bibabayeho mwembi, nubwo shame ahanini iza ku mukobwa, ariko mujye mwibuka ko iyo igihe mwari mubirimo cya gihe mwari munezererwanye. Rero niba ikibazo kimubayeho, guki shame iza ku mukobwa gusa, yarangiza akarore bitera kwiheba cyane. Ni ukubera sosiyete turimo idusunikira. Niba nabyita kudusunikira, ni pressure, ni iki na pressure, itubwira amagambo nyine kumva ko byacitse, ntago byacitse. So nari ndi kuri uwo mupasteri, yaganishe ijambo ryiza, numva nanone rinsunikira. Nari mfite igitekerezo cyo kuzaganiriza abakobwa babyaye cyangwa abamama babyaye ingo bikanga. Urabona inote y'amafaranga yafashe inote, hano ntayo mfite ngo nyimbere ku kuntu yabigenjeje. Yafashe inote arayizingazinga, amaze kuyizingazinga ayijugunya hasi, amaze kuyijugunya hasi arayikandagira, amaze kuyikandagira ayisukaho amazi, amaze kwisukaho amazi arayireka ijya hariya, araza kuyiterura ayigira gutya arayirambura. N'ubundi iguma ari ya note, uri kumva, iguma ari ya note. Nti kandi iyo note ayijyanye ku isoko yagura icyo igomba kugura, si byo se? So rero guys, kuba wabyariye mu rugo, kuba washatse urugo bikanga, abo bantu ukaba bafite, ntabwo bivuze yuko utaye agaciro. Uzafinyangwa, uzatukwa, uzakandagirwa, uzamenywa amazi, ariko still uzabukiri wa wundi
urikumva uzo ibyo ngiryo byose bizashira wume uramburwa nanyizo uterwa ipasi ujyanwe ku isoko bakugure imicyugo bagure icyo bakagombye kugura. So guys rero ndabasabye bakobwa mugira intuze kubyara mbere yuko mwa mwashinga urugo ntago isi birangiye ntago biba bicitse na mva ntago biba bicitse pe we kintu ubugomba gukora n'ukwiha agaciro ukikunda ntibigusunikire kwa byagujyana mu bindi bibazo nk'ibyo bya bwenge nko kuba wakigaragura mu bindi bintu bigutesha agaciro bigatuma utagaciro n'ababyara barangiza bagahita birekura noneho bakaba bakuramo n'abandi bana benshi ntago nta bagahita biyanga nyine bakirekura noneho so kubyara kakahava nimwikunde guys kuba warabyaye ntago byacitse kuba umva njye mba numva bitaracitse kuba umuntu yabyara ahanini akenshi ndavugira wenda nko kubana babyara bakiri bato urabona iyo tugeze mu gihe cya adolescent tuba tuzi ko umuntu nyine niba mukundanye uwo muntu aba ari umwizerwa kuri wowe ubu mukunda pe umukunda umva nta kintu na kimwe kibi ashaka kugukorera wumva nyine ari umuntu oh sinzi nyine ukuntu nabivuga ariko iyo ibyo ngibyo imukagera kuri bya bindi munezerewe mwishimye twebwe abakobwa tukunda gushyira icyizere cyane ku basore iyo akubwiye ngo aragukunda uba wumva ko kuko agukunze nta kindi kintu kiri ibi kibiri inyuma ari urukundo mbese nyine wumva ko ibintu byose nyine ururavutu noneho kumbe abasore sinzi ukuntu bateye ashobora kugushyira hariya rwose muri nk'abakobwa bangahe ejo ndabonye ikiganiro cy'umukobwa rwose wakundanaga n'umusore azi ko ari we wenyine ariko hari abandi benshi cyane. So rero twebwe tukagendera ku icyo cyizere tuzi ngo muradukunze koko tuzi ngo nitwe twenyine kandi we hari iyindi ntego wifitiye. So iyo icyo cyizere nkiguhaye nkanezerwa muri urwo rukundo naguhaye kandi wowe utarufite kandi urunyereka bazi guhisha cyane kandi urunyereka byarangiza bikarangira tuguye muri cya cyaha cyangwa muri rwa rukundo hakavamo imbuto runaka yamara kuvamo wenda umuhungu kuko atari yiteguye gushaka kuko ataragize gute ugasanga abaye nk'ukuretse yamara kukureka ugasanga uriyanze ubaye depressed niko navuga ura deprimye ugiye kuvuga uti reka mere nk'uwihorera mwishyure ukagenda nk'ibyo hirwa yaratubwiye mu kanya ukiyanga ugahita ukuraho noneho neza burundu kumva ko ubuzima bukurangiranye noneho hari naho uvuga uti uriya wabyaye turiya wabyaye se azakurayeho umugabo. Guys nkambabwire umugabo wamubona niba Imana yarakugeneye ko ugomba gushaka ugomba kubona umugabo uramubona niyo wabyara karindwi niba Imana yaranditse ko ugomba kuzuba ku rugo ukabona umugabo uramubona uri kumva ahubwo wowe witinza ibyawe niba byabayeho ngo nurangiza ujye hirya no hino utinze amasezerano yawe Imana yakugeneye kuko uko utinda muri uko kwiheba nibwo n'umugabo atinda kuko nta mugabo wakunda koko uwo muntu wabyaye ariko wanasaze agasizora nge sinzi niba ukuntu mbivuze biri kumvikana cyangwa muri kubyumva ariko ako kantu numvaga ngafite ku mutima nkumva nakababwira nkumva nabwira abakobwa babyaye cyaba mama batashoboye kuba ku rugo ngo rukomere ko bagomba kwikunda kandi bakumva ko ari abagaciro. Erega buriya abagabo wenda reka mbavugire ugiye gushaka umugore
ntago urebe uwabyaye cyangwa utarabyaye urebe ufite imico ihuye nuko wifuza nyine umugore wawe yaba ameze rero benshi batara hari n'abandi bagabo nyine babana mu mutwe avuga ngo yarabyaye iki abo ngabo tubihorere ariko ubundi umugabo wa nyawe yagiye kubaka areba umugore ufite imico akeneye rero nuramukugize ya mico nubwo waba warabyaye bizakururira abagabo gukunda imico yawe bagushake ariko niba kubura muri ya pozisiyo wagakwiye kuba urimo bagasanga ahubwo bibereye mu businzi wigiriye mu busambanyi ujyamo neza kuko wabonye ko wataye agaciro abagabo ntawe uzagushaka ahubwo bazabona ko woroshye kubona nyine bakwishimisheho bagute ubwo ngo nyine uzahura na ba bandi badakeneye kubaka bakeneye kwinezeza kuko babonye ikintu kiri cipu hariya babonye umuntu woroheje kugeraho bari bwidagadure bigendere bisobanuye ngo nimba wabyaye wicika intege ngo wumve ngo uriyanze weho umuntu muzima ugira indangagaciro zijyanye n'umuco wawe muri umunyarwanda ugira indangagaciro za kinyarwanda ugira umuco mwiza uba umuntu w'imico myiza nubwo wabyari kugira imico myiza icyo gihe agaciro kawe kazagumaho nk'aka ya note kazagumaho pe ariko ndakubwije ukuri nuramuka weho ubwawe witesheje agaciro ntago nzi neza ko ka gaciro kazagumaho ahubwo bo abantu bo niyo bagutesha agaciro gute weho ntiwiteshe agaciro agaciro kawe kazagumaho bizaba ikibazo cy'igihe gusa ariko hari igihe kizagera babone ko bibeshye yego ariko we ntiwiteshe agaciro niyo babigenza gute ngo bakaguhe ntibazabishobora ntabwo babishobora nako nagira ngo nivugire waho urakoze cyane hirwa arakoze kutwunganira abitubwiye neza cyane nanjye nuko mbyumva nimwikunde guys mwikunde nimumara kwikunda mwiha agaciro ntimwumve ko birangiye ntabwo ubuzima buba burangiriye hariya kubyara waremewe kubyara buriya kiriya nicyo cyari igihe cyo kubyara nicyo cyari igihe cyo kubyara nicyo cyari igihe cyawe cyo kubyara buriya imana yari yanditse ko ugomba kubyara kiriya gihe kandi ukabyara muri ubwo buryo ahubwo wowe nyuma yabyo ubyitwaramo gute witwara gute ubyakira gute ubyakira gute gusa ntabwo bakangurira wenda abana ngo bagende babyare bagende bishore mu ngeso mbi gusa ariko nubwo utabyita ibyago gusa uramutse ugeze muri icyo gihe muri iyo situwasiyo ukabyara ntibivuze kwiheba ariko nanone nyine abakobwa bitware neza birinde niho naringiye kugera naringiye kuvuga abakobwa bakiri batoya mwirinde gushukwa cyangwa se gushidurwa n'urukundo rutoya bose ko nabyita urukundo ariko hari nabo bibaho bakuze by the way bakuze ugasanga nk'umukobwa afite imyaka 25 akundanye n'umusore umusore aramubeshyabeshye barabyaranye hari n'abo bibaho bakuze ahubwo ni musenge reka mvuge gutyo musenge mushishoze imana ibereke inzira sibyo ariko ubungubu isi yateye imbere ubungubu umuntu yagakwiye kubyara yabiteguye aho tugeze aha tumaze kugera ku iterambere ahubwo bagira ubwenge babyare babitekereje babyare bateganyije ariko ahangaha twaba twirengagije kuko njye nakuriye mu cyaro hari ahantu iterambere pe rigera nyuma sibyo
harani iterambere rigera nyuma rikahagera nyuma ibyo byose batabizi ugasanga nyine bibabayeho sibyo cyangwa ushobora no kubibabwira ntibabyumve bitewe n'imyumvire bafite iri inyuma sibyo ahubwo ngiye nabagira inama yo kugana isengesho Imana ikabayobora inzira ikabarinda ikabaprotectinga umva sibye ko hari n'abasenga nabo bibaho erega buriya hari ikintu hari ikintu abantu bajya bitiranya hari umuntu ushobora kurwara ibicurane agasenga ubu ngubu warwaye ibicurane agasenga n'umuntu wabuze urubyaro agasenga Imana izumva nde hari umuravumba hari ibiki hari ukwiyuka hari imiti igura 10 muri farumasi Imana yaguhaye ubwenge ngo ubukoreshe nubura ubwenge uzasenga ngo Imana iguhe icyo yaguhaye wabuze 10 yo kugura ikinini muri farumasi ubwo 10 ni inaha ndi kuvuga inana uhaba imiti y'icumi ubara ni ijana wabuze ijana wabuze n'ibyatsi kubyahira ngo ubivuge utubinywe kweri uri gusengera ibicurane so rero nanone buri Imana yaduhaye ubwenge nureka kubukoresha ntuzarenganya Imana ngo ube ngo Mana wampaye ibigeragezo ngo ndabyara kubyara simvuze ko bitabaho yego nabo bari inyuma y'ishyamba nabo barahaje ariko reka twirengagize abantu batagendana n'igihe kandi igihe gihari kiri kugenda hari imiti ushobora gufata ndi kwamamaza mbere yo gukora sex hari ibinini ushobora kunywa si birahari sinza amazina yabyo ariko birahari ntube wasama hari n'ibyo umugabo ashobora kunywa ntaterinda wenda nabyo birashoboka hari n'imiti bashobora gushyira muri mu gitsina ugakora ibyo ukora ntibikunde kusama hari imiti bashyira mu ntabyumva hari uburyo bwinshi hari ukwifata sibyo se kwifata arakantu kera kabagabo bavuga ngo kwifata biragoye ubwo kwifata bijyanze byagoranye niho utekereza ubwo buryo kwifata wenda biragoye sibyo tujye tworohereza n'abantu amaraso yabo abashyushye ariko nimba byagoranye urumva shakisha n'ubundi buryo nawe ube maso kubera ko nibyo binini simbi babwiye ni umukirisitu ariko babwiye kugira ubwenge ubwo ejo ndi nubyara wenda utabiteganyije sibyo wamara kubyara bizagukostinga ibintu byinshi kandi kinini cyari kugura ijana sibyo se gusa nyine umwana ni umugisha umwana kandi azira igihe kandi iyo yaje buriya nyine Imana aba yabyemeye kuko yaje agomba no kugira n'umumaro ku isi sibyo se ariko buriya Imana hari igihe tuyishyira ku ruhande tugakoresha n'ubwenge abantu siko bimeze se ese ni byose tuyinjizamo Imana unagiye gusambana ngo Imana unagiye kwiba ngo Imana oya Imana ntitukayirenganye sometimes okay so guys muri kubyumva uko ibintu nyine turi kubabwira kuri Hirwa ndi Clarisse ubwo ni njyewe na Hirwa nubwo ari inyuma ya kamera ariko muri kumwumva so sinzi njye byo nari mfite byari byo byo kubwira nyine abakobwa ko niba barabyaye bitaci nta nk'ayacitse amabere ahubwo nibikunde biha agaciro ntibitesha agaciro icyo Imana yabageneye nyuma y'ibyo ngibyo kizabaho kandi kizaba ari cyiza cyane kuri bo kizaba ari cyiza kuri bo ariko namwe mubigizemo uruhare ntimuhe abantu icyuho cyo kubota no kubatesha agaciro ubwanyu ubwabo babatesha agaciro ahubwo mubarinde kuba hari ibyo ibyabatera kuba babatesha ku gaciro simbivuze neza ra
mubibarinde kubera ko buriya umuntu niwe utanga ibyo ashobora kuvugwaho sibyo umuntu ni utanga ibyo ashobora kuvugwaho hari igihe bashobora kuvuga babeshya ariko nanone hari ibindi bigaragarira kuri twe bigaragara kuri twebwe bishobora gutuma abantu bagira ibyo batuvugaho ari nabyo biha intandaro yo kuba bateshwa agaciro so tubyirinde rero tubyirinde kiha agaciro twikunde twumve ko ubuzima bukomeza kandi rwose bukagenda neza nyuma y'ibyo byose nyuma yuko gufinyirwa nabivuze ugaterwa amabuye ugagira gute ahita haza ibindi byiza birenzeho kuri ibyo ngibyo wabigizemo uruhare wabigizemo uruhare ni ukuri pe nibyo ngibyo nari mfite kubabwira ntabwo ibintu biba byapfuye kuza gutya gusa guys ntabwo biba byapfuye kuza gutya gusa buriya hari n'impamvu basanga hari umuntu uri hariya umwe mu bantu bari kureba iki kiganiro iyi nyigisho ariho yagenewe uwo ngumwe kandi uwo nguwo abahagije arahari rwose ntabwo ibintu bijya bipfa kuza gusa buriya ukuri akuntu tu nubwo abantu bamwe social media bari kugenda bazangiza bagashyiraho ibintu bidakwiriye bakagira gute ariko ntibuze ko hatari ibizima kandi bigenda bidufasha mu buzima bwa buri munsi oya nabo buriya hari abo baba bari kubwira kandi nabo bakeneye ibyo bakeneye ibyo bintu by'ibifuti ok so ikintu cyose buriya kigira umumaro mu gihe cyacyo ya right nabariya basanga hari abo bababwira kandi bafashwa nabyo don't judge ok oya uzi si impamvu mvuze gutyo I'm not judging impamvu mvuze gutyo ni uko hari ibigaragara ugasanga ni ukubeshya bikagaragara ko ari ibintu byo kubeshya ugakinisha imitwe y'abantu nta kizima gihari ni ukuri birahari bavuga ngo ziri kwangirika ni ukuri birahari ariko ntibuze ko hatariho n'ibizima niyo mpamvu ikintu cyose nyine kije ni nk'iyo muri mu rusengero bari kubwiriza hari igihe mutaha ukumva umuntu aravuze ati njye nta kintu numvishe sibyo ngataka kuvuga ati njye nta kintu rwose nigize numva uyu munsi rwose wapi ariko ndakakubwira ati mana we ati babwirije ndumva neza ati namva nafashijwe ati ni njye yabwiraga uri kumva ibyo rwose byo bibaho ni ibintu bisanzwe rero kubeshwa impamvu nakubwira ngo nabyo biba bifite akamaro niba kubeshya ugakora ikintu ugasanga atari cyo ubutaha ntabwo bazakubeshya byoroshye abatubeshya batuma tumenya gushishoza buriya nta kibazo bajya babeshya niba kubeshya bazaba kurinze kubeshywa bya nyabyo noneho imbere hari igihe umuntu akubeshya akantu gato akakwigisha kuba amaso ubutaha noneho bakakubeshya ikintu cyari kugukoraho ukibuka ka kandi gato ukamenya kugitsinda ikintu cyose gifite umumaro aho ndabyumvishe nanjye ndize wakwibaza impamvu imana yaremye ibiti bifite amahwa n'ibidafite amahwa n'ibigize gute ukibaza impamvu yabyo bihari ikintu cyose gifite umumaro nibyo guys ngiye ngo mwabyumvishe nibyo ngibyo nibyo ngibyo keretse niba ufite akandi kantu wakongera wanyunganiraho ubundi tukabasezera abakunzi ba Hip and Clarisse ako twabunganiraho njye nahagarara mu ruhande rw'abagabo ho gato nta kibazo buriya hari abagabo baba bifitiye ibikomere mu rukundo ugasanga wishakira ahubwo nta mukobwa wabyaye atekereza ko uwo mukobwa yize hari ikintu yamenye mu mutwe
akaba yumva atashaka umukobwa mu rugo umeze gute, azi ko azamutesha umutwe bitewe na experience y'ubuzima yagize, ugasanga ubwo wundi wabyaye n'ufite valeri rero bajya baba amaso amenye ko kubyara atari iherezo ry'ubuzima, ahubwo nabyo bifite n'agaciro kandi kuko rega burya iyo wabyaye biba bisobanuye kubyara ko hari utarabyaye se kandi yarakoze ibirenze ibyawe cyangwa wenda yaranazikuyemo. Kubera iki akenshi umukobwa wabyaye, abagabo benshi bazi ubwenge ariko atari ibigoryi, batekereza ko uwo mukobwa yitondaga kuko inda yaramufashe kubera ko atarazobereye muri ibyo bintu. Ariko umukobwa warakaye inda yamufata ite? Yahera hehe imufata? Kuko inamufasha yijugunya. So abakobwa mwabyaye mufite agaciro, ariko abatarabyara namwe mugende neza rero, mbabwiye ngo mubyare yego, kereka nimba mubikeneye kuko nabyo ni byiza kubyara. Sheri uvuze akantu ndibuka, reka hari umuhungu nigize kubona kuri Instagram uri kumva ari kuvuga ngo umukobwa ngo utari isugi ngo ntiyarongora umukobwa utari isugi ngo agiye ngo kumukwa ngo agire gute, simvuze amazina ye, I don't like it kuvuga amazina y'abantu kuba mentioning. So nyine mbona ari kubivuga ngo nago ngo wa mukobwa ngo ukikene ngo ntange inkwano z'iki ngo kandi utari isugi ngo ngiye ngo sinarongora umukobwa ngo utari isugi ngo burere ibintu nk'ibyo ngibyo, urabivuga hiki ibyo bintu uwo muhungu? Nabo bose batari amasugi bahoze ari amasugi kandi ntago bisugiye kandi nawe sinzi ko ari isugi ari imanzi. Abahungu bakunda amasugi kandi batari imanzi n'ubukubaganyi bwabo. Nese wangije uw'abandi hirya hariya, wangiza n'undi hirya hariya ngo ariko urashaka uwo batarangiza, mu mwanya yari uri kwangiza uwundi n'uwawe bari bari kumwangiza. Your future wife was in a struggle somewhere else. Igihe wari gutesha abandi umutwe n'uwawe nawe bari kumutesha umutwe, jya ubyihanganira. Nturi isugi, nturi imanzi nako, nawe si isugi. Cyakora nimba uri imanzi nacyo jya guhiga iyo sugi, tuzareba igihe icyuma uzayipimisha noneho. Gusa icyo nzi cyo kuba isugi ntabwo bisobanuye ko uri umugore mwiza. Kubera iki se? Kuko bose bahoze ari amasugi kandi harimo abamasasu, harimo n'abitonda, harimo abasazi, harimo ibishegabo muri ba bandi bose kandi bahoze ari amasugi. So rero man, kuvuga ngo umuntu ngo aracyari isugi ngo cyangwa ngo si isugi nta kintu bisobanuye. Umugore mwiza muhabwa n'Uwiteka. Ushobora kumenya wa mukura, ushobora kumukura mu kabari, ushobora kumukura mu rusengero, ushobora kumukura mu kazi, ushobora kumukura mu muhanda. Umugore mwiza ni umutima. Buri inzoga umuntu yazinywa akazireka, n'ibiki yabikora akabireka, ariko umutima w'umuntu ntago yawuhindura. Wawuhinduza iki? Umutima uzi ko umutima wawe niyo wasinda, niyo waba warabaye addicted ku biyobyabwenge. Wa mutima wawe ukiri wa wundi, igihe uzagarukira uzaba wa wundi. Urumva ibyo bintu rero byo kwivugisha ngo amwumva isugi ngo ibiki apu, ndabanenza aba ngaha. Narakumvishe ndavuga nibajya no kukakwereka bayedaye ngo nakakwereke. Ndamuzi wabivuze, ndamuzi warakabonye. Ndamuzi umuntu abivuze. Tugiye rero. So guys, nuko nkwe babimeze ni kuko umukobwa by the way, umukobwa ubundi ikindi kintu nca nubwo nari nsezeye, reka ngarukeho gatoya, ndi kugana ku musozo guys. Unyihambere ushaka iki? Urikumva umukobwa babe, nta mukobwa witereta, sibyo?
kandi abakobwa batereta ni baki barahari ngo bajye batereta sibyo ako simbaza ariko ni baki sibyo sibakeya ni baki ariko barabikora sinzi niba tubyemeranya hawo ni baki ariko ngo barahari babikora harabahungu bajye bavuga ngo abakobwa babateresero no niba babateretesha iki simbizi barahari ariko akenshi twebwe abahungu ba ngo no muco abahungu baradutereta reka wenda mugendere iwacu sibyo abahungu baradutereta bakagutereta bakakwinjiza basiga bavuga ngo inbox sibyo bakakwinjizamo neza ukajyamo neza bikarangira nta mukobwa wisugura guys cyane isugura ariko Sani mbaza cyo kambaza araje na za cyo so the vibrators je it's possible it's possible ibyo ngibyo simbizi guys so ntekereza ko aba yasugiwe n'undi muhungu none uwo muhungu wamusugiye nako bayahindutse imanzi ajya nako batakira imanzi ajya gukenera isugi gute kandi ariko amasugi aranahari by the way ariko niba utarayigenewe ntiwanayibona nese zaguma ari isugi n'uyijyana simbizi oya simbizi so nibyo ngibyo nge nibyo numvaga twaganiraho kandi n'ukuri gusa navuga ngo abakobwa b'amasugi congratulations barinda ubusugi bwa abakobwa bafite ubusugi ni sawa cyane n'abantu b'intwari ariko n'abatabufite nabo nta nk'abaciye amabere kuba bujuje imyaka kandi ntago aribo biremye ntago aribo baremye ibi bintu byaremwe n'Imana ubu buzima turimo uko bugenda si twe twabishyizeho ibintu bi from kita kuva kera cyane isi kiremwa so rero don't blame yourself nta kintu mwakoze kidasanzwe mwakoze ibisanzwe ndumva ari ibyo kuvuga ngo uri isugi yes good uracyariyo uzashakwe ukiri isugi nimba ubishoboye kuko ni byiza wenda umugabo ashatse umukobwa ukiri isugi nawe akiri imanzi byaba ari byiza baba bameze neza ku murongo uko Imana yabiteguye wenda ariko nimba ubuto bwarabashije kukuganza ukabasha amaraso akashyuha kandi nzi ko ari bo benshi bo benshi cyane urumva kuko bajya banavuga ngo buriya ngo abantu bahinduka basambanye bakomeye Imana imbabarire ngo ni abantu bifashe bakiri bato none ukifata wageze igihe cyo gushaka ugashaka none uyu umaze kugera mu rugo utekereza yuko hari ibintu utabashije kutestinga barashatse inzoga ukavuga ati ariko buriya bibi karameze bate kuko wamaze kumva kuri rwa rubuto uko bimeze noneho ukavuga ati buriya ntibimeze neza buriya bibi karameze bate none ukava mu rugo rwawe ukajya gushaka bibikara kandi warugezemo ariko umusore nimba yaratestinze yaridagaduye umusore agashaka yabibiye yafashe umwanzuro ntabwo azasubira mu bikara n'abananutse kuko yabaciyemo aravuga ati c'est la même chose rero ibaze kuba indaye ushaje ni ikibazo ariko simbabwiye ngo babyidagaduremo buri muntu agira amahirwe ye bashobora kuba yarabyidagaduyemo akavamo ari muzima we wajyayo ugapfirayo ngo ugiye kwigana abandi nshya inzira yawe nimba ari ubusugi niyo yawe nimba nawe waridagaduye ukagira Imana ntupfireyo nta mahirwe ariko wishuka abandi sibyo gusa ariko bivugwa yuko abantu kenshi baba indaya zikomeye ubwo indaya simbuza abacuruza abasambanyi bakomeye bakunda nyine sex cyane n'abantu babashije kwirinda kera bakiri batoya bakarinda ubusugi yarugeramo akarenga
urugo. Sorry no konje ni bivugwa ni bihuha. Ni bihuha. Ni bivugwa iwacu. Ni bivugwa ariko buri bene byo barabizi. So guys, reka tubashimire noneho sibyo noneho twabasezera. Reka tubashimire murakoze gukurikira kino kiganiro kandi mukomeze mudu supporting mu buryo bwose bushoboka. Nuko komeza gukora subscribe ku bantu bashyashya nukuri. Abantu mwakoze subscribe nyine mwarayikoze byararangiye ntibuzongere gukoraho ari umuntu ugimbira ngo nese ngo bakoraho buri munsi. Ukozeho wundi uba uwituyikuraho iyo ukozeho rimwe kuri subscribe biba birangiye. So rero abasigaye ni comment hasigaye ni comment n'utu like video ubonye nyine ukayatugishyiraho ka kantu kameze gutya no kandikamo na comment hasi nicyo kintu kiba gisigaye. Ntabwo turi kubona comments nyinshi, mutubwire guys, mutubwire rwose, muduhereze ibitekerezo. Aho bitagenda neza mutubwire, aho bigenda neza mutubwire, mbese nyine mutwongerere mutumotive cyane, siko nabyita uriya. So dutere ingabo mu bitugu, mudutere ingabo, mutube hafi kabisa, mutubwire uko gahunda ziri kwitwara. Mutugire n'inama abafite ibitekerezo bashaka kuba batambutsa, batugane rwose babitambutse pe. Nta muntu duheza hano kuri Hirwa ndi Clarisse, rwose abafite ubuhamya bwubaka baze babutambutse batubwire batwigishe, ndumva byaba rwose ari byiza. Ni ibintu by'ibinyamibwa. Abantu bari Nairobi Kenya cyangwa muri Kenya hariho hose biroroshye kuba twakorana kiganiro turi kumwe. Ariko n'abantu bari hanze bajya batubaza ukuntu twakorana. Ubu turi kwiga ho gatoya ukuntu tuzajya dukorana. Abatwandikiye twarababonye, mu minsi mike turabamenyesha uburyo tuzajya dukorana bari hanze natwe turi hano, kuko ni uburyo bushoboka. Yego. So rero rwose aho waba uri hose ubu mu minsi mike ya turaba twabasha gukorana ikiganiro. Wow. Mani shimwe murumva ko ibintu nyine biri kugenda bijya mu buryo neza. Ngaho murakoze, Nyagasani akomeze abane namwe, akomeze abarinde, abahire imirimo amaboko yanyu. Ciao ciao. I don't believe my eyes. Come on now.